nshaka kubwira abanyarwanda ngeze muri gereza ku cya kibazo cya mbere nibazaga icyo ishyaka rya FPR ipfa n'abanyarwanda. Nabonye ukuntu abantu basurwa, ukuntu abafungwa nako nge mbita n'abanyuru urebye ukuntu bafatwa, ngira agahinda. Abanyarwandakazi biteye isoni iyo ubona umuntu agiye gusura umunyarwanda ufunzwe ugasanga barazitiye. Bimeze nka bya bindi abantu bajya muri parike bagiye kureba intare cyangwa ingwe cyangwa imbogo kugira ngo zitabatera, barazitira. Nicyo bita mu Gifaransa baza ari kaje. Kumva rero aho u Rwanda rugeze kugira ngo usure umuntu baba bazitiye, ari ukureba mu kadirishya, ntabwo ibintu byari bikwiye ko ishyaka rya FPR rifata abanyarwanda mu buriya buryo. Kuko iyo umuntu yafunzwe aba afite uburenganzira bwe bwose bugendana n'ibijyanye n'amategeko arebana n'ikiremwamuntu. Iyo umuntu asuye aba ashaka kubana n'uwo yasuye, niba ari umuvandimwe, niba ari umubyeyi, niba ari murumuna wawe, mukaganira, ukamuha akaboko akakumva, ukamuhobera. Kuko nibyo bintu umuntu uba amaze nk'icyo gihe cyangwa utaba atandukanye n'umuryango we, nicyo kintu aba akeneyeho, icyo kintu gituma niba yumva ko nawe afite ubumuntu cyangwa afatwa nk'abantu. Gufata abantu rero ugasanga babashyize muri kaje, udashobora no kumusuhuza, n'urutoki udashobora kurucishamo. Ibi ni ibintu byagombye FPR yagombye kwicara ikigisha umutimanama ikabitekerezaho. Buriya buryo bashyizeho bwo kuzitira umuntu ntashobora kuvugana n'uwe, ntashobora kumusuhuza ngo amuhobere. Ababitekereza kumva ko baciye umutwe wa opposition bari kwibeshya cyane, kandi nyako FPR iribeshya, nta n'igihe itibeshye, izakomeza yibeshye mu gukomeza gukoresha ubu buryo bwo kumva ko kudufunga nk'abafunga inzugi ari byo bizatuma opposition icika mu gihugu. Ntabwo bishoboka, ahubwo ingibi nibyo bituma bitera abantu ikibatsi, bagakomeza bavuga ati aba bantu batumereye urumuri, ikintu twakora kugira ngo aho bari bafunzwe batekane, bumve ko basize abantu inyuma, ni uko bakomeza inzira twatangiye, cyane cyane ko n'iyi nzira twatangiye ni inzira irashe, ni inzira ijyana abanyarwanda ku ejo heza hazaza, nk'uko bikubiye mu rwandiko rw'inzira twanditse na Madamu Victoire Ingabire. Natangiye mbikubwira uriya mubyeyi Madamu Victoire Ingabire, wabonye ukuntu yari ahagaze, ariko byerekeye ku bw'umubiri, ku bwa roho, nabyo natangiriyeho. Wabonye ko ari umuntu wamaze kwiyakira, kandi nicyo kintu, niryo banga, wenda nubwo ari ibanga ameneye FPR, ariko babyumve rwose. Twamaze gushikama, twapfa twabaho, ibyo bazadukoresha byose nabikubwiye, twebwe twiteguye no kuzandikwa mu gitabo cy'abantu bahowe kuba baranze ububi bwa FPR, nk'aba bandi bahowe, banditswe mu bitabo by'abahowe Imana.